Abanyarwanda baturutse hirya no hino ku isi, cyane cyane mu bihugu by'i Burayi, basesekaye Amsterdam mu Buholandi, aho bahurira na bagenzi babo bo mu Rwanda, bakaganira ku ngamba zo kurushaho guteza imbere u Rwanda. Biteganyijwe ko iki gikorwa cyitabirwa n'Abanyarwanda basaga 400,000 biteguye kumva impanuro za Perezida wa Repubulika Paul Kagame. Abanyarwanda baba hanze bakemeza ko aya ari amahirwe yo kurushaho kumva isano bafitanye n'igihugu cyabo. Beatrice ufite ingabire yitabiriye Rwanda Day avuye muri Canada, naho Shema Shagaza Claude ari mu bayakiriye kuko aba mu Buholandi. Kwitabira Rwanda Day ni inshingano kubyumva, wumva aho u Rwanda rwateraniye ha u Rwanda nk'uko namwe mubibona, murabona twasabanye, hanyuma ni okaziyo yo kwiga, n'okaziyo n'ibihe byiza byo kuganira, kubona abantu, kumva impanuro, mbega kumenya ko u Rwanda ari twe, niho kwiyitaba. Hariho nk'abanyarwanda baba bamaze imyaka irenga 10-15 bafite gukangurirwa nanone igihugu cyabo, niko nshobora kuvuga. Noneho Rwanda Day rero mu by'ukuri hari abanyarwanda bava mu Rwanda bafite ibikorwa bitandukanye, baza baje gusanga abandi banyarwanda muri ibyo bihugu Rwanda Day ziberamo, bigatuma rero ubu byatangiye biboneka yuko byatangiye kudukonekitinga n'abanyarwanda bari mu Rwanda n'abajyayo kenshi n'abagira, harimo rero imikoranire. Abandi bemeza ko bakura inyungu nyinshi muri iki gikorwa cya Rwanda Day n'abikorera. Icya mbere nuka ni ikingiki nk'umucuruzi, nkora n'abandi bacuruzi, nkagira contact, nkabona experience abandi baturusha, nkareba igihugu twaje kureba development gifite n'uburyo twayikura hano tuyijyana iwacu. Nk'ubu ngubu hari abacuruzi benshi twagiye duhura nabo bari muri domaine zitandukanye, harimo z'ubucuruzi, zirimo financial, harimo agriculture, engineering. Usanga rero abenshi ari mu bintu bispecialise muri ibyo ngibyo. Iyo rero muhuye urabona buri umuntu afite carte de visite, abantu bakagenda bazitanga, bituma mumenyana. Cyane cyane urabona ko umugabane wa Afurika umaze iminsi ukorana cyane na Aziya, ubu ngubu abanyaburayi nabo barashaka kugira ngo barebe ukuntu bakwinjira mu isoko nyafurika. Rwanda Day yo mu Buholandi yazanye izo nyungu, dore ko mbere y'amasaha make ngo itangire, abacuruzi bo mu Rwanda bahuye na bagenzi babo bo mu Buholandi. Ni igikorwa cyateguwe n'ikigo cy'igihugu cy'iterambere RDB ku bufatanye n'urugaga rw'abikorera mu Rwanda, ndetse binyuze muri ambasade z'ibihugu byombi. Gasamagera Benjamin ukuriye urugaga rw'abikorera mu Rwanda yavuze ko ibiganiro bagiranye na bagenzi babo bo mu Buholandi byatanze umusaruro. Uyu munsi nk'ikintu cyiza twagize, umvishe iriya association y'abaholandi ishinzwe abaholandi bo muri Afurika, kugira ngo ishishikarize abaholandi gushora imari yabo muri Afurika. Twemeranyijwe ko tuzajyana amasezerano y'imikoranire, ariko tunarenga n'amasezerano y'imikoranire kuko twemeranyijwe ko bazafungura, bazagira icyicaro cyabo, batubwiye ko bari bateganyije kugira icyicaro cyabo i Nairobi, ariko twabwiye ko no mu Rwanda muri PSF bazagiramo umukozi ushinzwe kureba za opportunity zihari zo mu Rwanda zakwatira abashoramari bo mu Buholandi. Amsterdam ni umujyi wa munani ugiye kubera mu Rwanda Day, yatangiriye i Buruseli mu Bubiligi mu mwaka wa 2010. Indi mijyi yabereye mu Rwanda Day harimo Chicago, Dallas, Atlanta na Boston muri Amerika. Hakaza kandi Toronto muri Canada, i Londres mu Bwongereza, ni Paris mu Bufaransa. Abategura iki gikorwa bemeza ko muri rusange kimaze kwitabirwa n'abantu basaga 30,000.